tubyemere cyangwa tubihakane, abadayimoni babaho kandi bafite imbaraga ndenga kamere ku bwacu tutabasha kunesha. Bivuze ko natwe dukeneye izindi mbaraga ndenga kamere arizo umwuka wera kugira ngo tubashe gutsinda imbaraga z'abadayimoni. Nanone kandi izi mbaraga za mwuka wera nizo zidufasha kumenya imikorere y'abadayimoni. Bivuze ko mu gihe umuntu atarakira imbaraga ndenga kamere za mwuka wera, ntashobora na rimwe gusobanukirwa abadayimoni icyo ari cyo n'imikorere yabo. Mbifurije kwakira imbaraga za mwuka wera kugira ngo mubashe kureba ibibera mu yindi si y'umwuka. Nk'ibisanzwe ni Hope Restoration tubahaye ikaze, aho tugiye kubagezaho imiryango itatu abadayimoni binjiriramo, bakinjira mu mubiri w'umuntu bagatangira kuyobora, bakamukoresha ibyo bashaka, bakawugira ubuturo bwabo. Imibiri yacu ni ubuturo bwa Kristo, ariko iyo tuyanduje Kristo arasohoka hakinjira abadayimoni, kuko Kristo adashobora gutura mu mubiri wanduye. Abadayimoni banezezwa no gutura mu mibiri yacu kuko ariho babonera amahoro. Gutura hanze birabagora cyane. Ibi birashimangirwa n'amagambo dusanga muri Matayo ibice 12:43 kugera kwa 45. Haranditswe ngo dayimoni iyo avuye mu muntu anyura hadafite amazi ashaka uburuhukiro akabubura, akavuga ati reka nsubire mu nzu yanjye navuyemo. Yagerayo agasanga irimo ubusa, ikubuwe, iteguwe. Niko kugenda akazana abandi badayimoni barindwi bamurusha kuba babi, bakinjira bakabamo. Ibyo hanyuma by'uwo muntu bikarusha ibya mbere kuba bibi. Nibyo bizaba kuba iki gihe kibi. Aya ni amagambo y'Imana. Aya magambo yanditswe na Matayo aratugaragariza neza ko ubuturo bw'abadayimoni ari mu muntu, mu mibiri yacu. Ariko ushobora kwibaza ute se banyura hehe kugira ngo binjire mu muntu? Umuryango wa mbere abadayimoni binjiramo ni amaso, amaso yacu turebesha. Ibyo tureba bigira uruhare runini mu byo dukora ndetse n'ibitubaho. Ese waba warigeze kureba filimi iteye ubwoba nka za Predator cyangwa se iza Vampire, hanyuma mu ijoro ry'uwo munsi ukaruta inzozi mbi cyangwa ugaterwa n'imyuka mibi mu nzozi? Waba se nanone warigeze kumva inkuru z'abantu batandukanye bagiye bagwa mu cyaha cy'ubusambanyi cyangwa se kwikinisha nyuma yo kureba amafoto cyangwa se filime z'urukozasoni pornography? Ibi byose biratwereka imbaraga z'amaso mu gufungurira abadayimoni imiryango igihe tuyemere kureba ibidahamanye na mwuka wera uri muri twe. Niyo mpamvu umugaragu w'Imana Dawidi muri Zaburi 119:37 yagize ati Mana ukebukisha amaso yanjye ye kureba ibitagira umumaro, ati unzurire mu nzira zawe. Dawidi yarazi neza imbaraga z'amaso mu guhurwaho abadayimoni, kuko nawe yigeze kugwa mu cyaha cy'ubusambanyi ubwo yemereraga amaso ye kureba umugore wari urimo koga, urimo kwiyuhagira yambaye ubusa Batisheba, yarangiza nyuma yaho agahita asambana nawe. Ijisho ni rumwe mu ngingo Imana yaduhaye zidufitiye umumaro. Amaso ashobora gutuma wegera Imana kurushaho, yemwe ashobora no kukubera umuyoboro wo kwirukana abadayimoni muri wowe, cyane ko hari abantu benshi bagiye bakorerwa deliverance nyuma yo kureba video z'abakozi b'Imana cyangwa se gusoma inyandiko zera. Imana mu by'ukuri izi neza ko amaso ari urugingo rudufitiye umumaro, ariko nanone rushobora gushyira ubuzima bwacu mu kaga. Ibi birashimangirwa neza neza n'amagambo dusanga muri Matayo ibice 6:22-23. Haranditswe ngo itabaza ry'umubiri ni ijisho. Ijisho ryawe nirireba neza umubiri wawe wose ubufite umucyo, ariko niriba ribi umubiri wawe wose ubufite umwijima. Aya ni amagambo y'Imana. Ahangaha umwijima urasimbura izinga cyangwa se uhagarariye imyuka mibi, the spirit of darkness, imbaraga z'abadayimoni. Bivuze ngo nyine nkuko tubibonye muri aya magambo ngo ijisho ryawe niriba ribi umubiri wawe wose ubufite umwijima, bivuze ko umubiri wawe wose uba wizuyemo imbaraga z'abadayimoni, the spirit of darkness. Umuryango wa kabiri abadayimoni binjiramo ni amatwi. Ibyo twumva bigira uruhare runini mu byo dukora, kuko ahanini usanga iyo dukora ikintu runaka tuba turimo gushyira mu bikorwa ibyo twumvise. Bivuze ko iyo utegeye amatwi bibi ukora ibibi. Waba warigeze kumva inkuru z'abantu bishuye mu busambanyi nyuma yo gutegera amatwi ibiganiro biganisha ku busambanyi? Ese waba warigeze kuganira n'inshuti yawe kuri telefone, WhatsApp cyangwa se Facebook bikarangira wifuzije kuryamana nawe bitewe n'ibiganiro mwe murimo kugirana? Ibi byose biragaragaza imbaraga z'amatwi mu gufungura abadayimoni imiryango. Abantu benshi usanga duhangana n'ububata runaka, urugero ku busambanyi cyangwa se rari ry'ubusambanyi ridasanzwe,
tugashyira ingufu cyane kuri ubwo bubata ariko ntitureba inkomoko yabwo. Ni byiza ko mbere yo guhangana n'ububata runaka tubanza twareba inkomoko yabwo, kuko ushobora gusanga inkomoko ari ibyo twumva cyangwa se tureba. Ese waba warigeze kumva indirimbo mu gitondo ubyutse bukarinda bwira usubiramo amagambo y'iyo ndirimbo? Ese niba byarakubayeho ayo magambo wasubiragamo yaguhaga ibihe by'iyumviro? Mu by'ukuri wenda sinzi ibyo ndirimbo wumvaga yarimo amagambo ameze ate, ariko niyo ndirimbo yari igizwe n'amagambo ashishikariza ubusambanyi wiriranwa ubushake bwo gusambana. Niba kandi yari igizwe n'amagambo meza ahumuriza wiriranwa umutima w'ihumure n'ibyiringiro, ibivuze ko tugomba kwitondera indirimbo twumva, kuko Satani ashobora kuzifashisha mu kudukoresha ibibi. Mbere yuko tugira ibyo twumva, tugomba kubanza twareba icyo bitwibutsa cyangwa se ibyiyumviro biduha. Ushobora kumva indirimbo ikakwibutsa ibyakubayeho, aho byabereye nuko wiyumvaga icyo gihe. Nibikwibutsa ibintu bishobora gutuma ukora cyangwa se utekereza ibibi, ugomba kwirinda kuyumva. Mu muryango wa gatatu abademoni binjiriramo ni amagambo. Akenshi na kenshi ibyo twiyaturiraho nibyo bitubaho. Iteka ryose abademoni bahora baduteze amatwi ngo bumve ibyo tuvuga twiyaturiraho, ubundi nabo bakabyiriraho bakabikomeza kandi koko bikatubaho. Iyo twiyaturiyeho ibibi barabikomeza kuko bikatubaho. Ese waba warigeze kwiyaturiraho ibintu bibi cyangwa se amagambo mabi kandi kuko byarangiza bikakubaho? Urugero, ukiyaturiraho uti sinshobora gutsinda imibare niyo wayintera mu mutwe. None koko warinze usoza kaminuza udatsinze imibare? Ijambo rifite imbaraga cyane kugira ngo byumve ubwo Imana yarema isi yakoreshaga ijambo ivuga iti habeho habeho, kandi koko ibyivuze ngo bibeho bikabaho. Yesu nawe yakoresheje ijambo gusa ubwo yavumaga igiti. Yavuze ijambo gusa ati ndakuvumye igiti kirumye. Bityo rero tugomba kwitondera amagambo dukoresha tuvuga, kuko ashobora gufungura abadayimoni imiryango. Ibi birashimangirwa n'amagambo nanone dusanga muri Bibiliya mu migani ibice 13 mu wa gatatu. Haranditswe ngo ufashe ururimi rwe abarinze ubugingo bwe, ariko ubumbuye akanwa azarimbuka. Aya ni amagambo y'Imana. Abadayimoni nta bushobozi bafite bwo kureba mu mitima yacu cyangwa se mu bwonko bwacu ngo bamenye ibyo dutekereza, kuko iyo bazi ko bafite ubwo bushobozi baba baratugize ibigoryi cyangwa se twese bakatugira abasazi. Ahubwo ibyo tuvuga nuko tugaragara inyuma, physical appearance, nibyo buriraho. Iyo agusomye inyuma akabona ko ufite ibimenyetso by'umuntu ushaka gusambana, ahita kwinjirira ubundi ukabikora akagutiza imbaraga. Nanone ashobora kubyumva ubyivugisha cyangwa se ubyigamba ubibwira abandi, ubundi nanone agahita kwinjirira mpaka ubikoza akagutiza imbaraga. Niyo mpamvu tugomba gutoza ururimi rwacu guceceka kugira ngo tudaha Satani ndetse n'abadayimoni urwaho.